ni imibiri bakuye mu isambu ya Paruwasi Gatolika ya Mibirizi aho abakozi bari bari guca amatarasi niyo yashyinguwe kuri wa gatandatu. Bamwe mu barokokeye Mibirizi bavuga ko biteye agahinda kuba imyaka 29 irenze hakigaragara imibiri nyamara hari abakoze Jenoside banze gutanga amakuru ngo ishyingurwe mu cyubahiro. Bavandimwe hariho amatsinda niba ari amawunije afasha abantu akabafasha ngo bavugishe ukuri. Hari tsinda ngo ryamvura nkuvure abahutu n'abatutsi ubu ngubu barokotse ngo bari banamo barasangira. Hari ukukibaza iyo mvura nkuvure abantu batanga uwuhe muti? Ni uwuhe muti batanga? Ni ikihe kinini batanga ku bantu barokotse Jenoside? Nta gahinda. Minisitiri umwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu Dr Jean Damascene Bizimana yasabye abarokotse kubwira abapfobya bya Jenoside yakorewe abatutsi ko abatutsi bishwe batiyishe. Abanyarusizi aho uyu musaza twagira mungu akomoka mujye muhaguruka mumwibutse ko abatutsi biciwe iwabo imushaka, iwabo mu Bugarama, iwabo Imibirizi, Imururu, Nyabitimbo, Shangi, Nkanka, Kibogora, Gisakura, Shagasha, Nyarushishi, Hanika, Nyamasheke, Mwezi, Gashirabwoba n'ahandi henshi. Umwibutse ko abo batutsi batiyishe ntabwo biyambuye ubuzima ahubwo bishwe urwaye gashinyaguro n'intagondwa z'abahutu muri gahunda yateguwe n'ubutegetsi bwari bwarahisemo politiki yo gutsemba abatutsi kandi bubikora butyo. Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko umutwe w'abadepite Mukabarisa Donatire avuga ko bikigoye gusobanura impamvu bakoze Jenoside yakorewe abatutsi bakomeza kwinangira mu gutanga amakuru hari imibiri ngo ishyingurwe mu cyubahiro kandi barababariwe. Icyo kintu cyo guhora dusaba baza amakuru yaho imibiri y'abatutsi bishwe mu 1994 bajugunywe kugira ngo bayatange kugeza ubu biragoye gusobanukirwa impamvu bakomeza kwinangira kandi baragiriwe ubuntu bwo ku rwego rudasanzwe akagaragarizwa ubudasa n'ubumuntu. Njya nibaza niba nta n'urubanza bumva bafite mu mitima yabo ariko nagira ngo nibutse ko nubwo nta tegeko rihana utanze amakuru ariko uwo bigaragaye ko yayemanye arahanwa. Uretse Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko umutwe w'abadepite na Minisitiri Jean Damascene Ab'Imibirizi bafashwe mu mugongo na Minisitiri w'Uburezi ndetse na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu. Abarokokeye Imibirizi bavuga ko hagishakishwa indi mibiri kuko ngo hakuye ingi yashyinguye uyu munsi guhangana na hegitari 32 nyamara isambu ya Paruwasi ya Mibirizi irenga hegitari 120. Kugeza urwibutso rwa Mibirizi haruhukiyemo imibiri y'abarenga 13 bazize Jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Akiman Ernest, BTN TV, Imibirizi mu karere ka Rusizi. N'ababyeyi barenga 200 bibumbiye muri koperative ya Nyaminga itunganya ibijyanye n'ikawa, aho aba badamu bavuga ko mu gushinga iyi koperative bari bagamije kwikura mu bukene ndetse n'umudamu uri muri iyi koperative wese atakirangwa n'ubukene. Iyi koperative ya Nyaminga ati iherereye mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Rusenge. Aba babyeyi babigarukaho muri ubu buryo. Kwiteza imbere kwanjye rero kuko ndi umunyamuryango wa koperative ikintu nashoboye kwigezaho cya mbere nari ntuye muri ntuye nabi nashoboye kwiyubakira inzu nyishyira ku muhanda. Nicyo ngiye cya kabiri koperative Nyaminga
yampaye impaye amatungo ubugira kabiri amatungo magufi nimuri yakoze neza muhinzi ntiyembwe kabiri nibwo amahembe matera bwa kabiri bampemba itungo rigufiya nimuri yakoze neza muhinzi no mu buryo bwa cooperative agahimbaza musi nitwe nsigaye nyitangira kugiye numaze gutanga 15 ejo heza nayo nayigeze 15 narabitanze yagerageza abana bari bikesha Perezida Paul Kagame Nyampinga muri rusange tutarinjira muri cooperative kwari abantu baheze mu rugo baba mu cyaro batageraho abantu bari hahandi n'umugore atageraga mu bandi yatinyaga no kujya mu bandi akavuga abagore bafite akazi ahangaha baba ari benshi bitewe n'ikawa ihari ko iyo ari muri sizere nyine zina yimbitse tuba dufite abakozi bagera mu 110 ubuzima bw'umudamu uri muri cooperative bwarahindutse n'umudamu wasobanutse bafite isuku baguza amafaranga muri cooperative kandi na cooperative ifite ikibagenera nyamuryango muri cooperative Nyampinga tumutangira ejo heza agahabwa mitiweli buri mwaka kandi agafata amafaranga afata ya bonus ku musaruro yashoye ku ruganda akagira n'andi mafaranga yagahimbaza musiki nk'umunyamuryango ku ruhande rwa Fabien Twahirwa uhagarariye umufatanyabikorwa wa cooperative Nyampinga Sustainable Growers Rwanda akabare n'umufatanyabikorwa wa karere ka Nyaruguru by'umwihariko agaruka ku bikorwa by'iyi cooperative ndetse kandi akavuga ko baje guteza imbere umugore muri aka karere ka Nyaruguru ngo dore ko hari n'utundi duce basanzwe bakorera nk'uko abitangaza Nyampinga ni cooperative y'ababyeyi bakuze yatangiye ihinga ikawa twe rero nk'abafatanyabikorwa banyampinga Sustainable Growers ni umuryango ufasha abagore n'imiryango yabo kwiteza imbere binyuze mu buhinzi bwa kawa tukaba duterwa inkunga n'umuterankunga Bloomberg Philanthropies agamije kugira ngo umugore nawe agire ijambo yiyubake mu buryo bw'ubukungu rero twaje gufasha Nyampinga kugira ngo tujyane mu buryo umugore nawe agire ijambo umugore asobanuke kandi agire uruhare rufatika mu muryango aho guhora ategerereje ku mugabo we ubwo buryo rero nka Nyampinga cooperative y'abagore kuko nkuko mwabyumvishe mvuje kwigizwe n'abagore benshi muri 235 b'abanyamuryango harimo rero twaje kubafasha kugira ngo nk'umugore watinyutse akajya mu buhinzi bw'ikawa noneho kugira ngo igomeze yitwe iy'umugabo ahubwo ibi y'urugo kuko ikawa igira akamaro umuryango ntabwo igirira umugabo wenyine akamaro ni muri ubwo buryo twabafashije gukurikirana neza ikawa kugira ngo umugore agire imyumvire agire ubumenyi ku ruhererekane nyongeragaciro rwa kawa kuri ubu abadamu bibumbiye muri cooperative bose bari muri ejo heza ikindi kandi barazigamirwa gutanga mituweli ndetse no kwishyurira abana amashuri ibingibi rwose ngo babigize intego ariko hari n'ibindi bikorwa bakora hari ibijyanye no kubakira abatishoboye muri uyu murenge n'ubundi bakoreramo ibyo aba babyeyi bavuga ko intego yabo ari ukuzamura imibereho y'umuturage utuye muri uyu murenge wa Rusenge muri rusange Ngendi Jahami Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Nyaruguru mu majyepfo y'u Rwanda ni ibishyamba ry'ibiti babikishyemo baracyemagura kandi n'ubu baracyabitema rero aba ni bamwe turiye mu kagari ka Gitega mu murenge wa Rushaki wo mu karere ka Gicumbi mu ntara y'Amajyaruguru Rwanda bavuga ko imyaka iba y'itanu amaso aheze mu kirere bategereje ingurane ahanyujijwe imiyoboro y'amashanyarazi mu mirima yabo ndetse imwe mu mitungo yabo ikangirikiramo ubuzi bwe kare bukabasezeranya ko buzabaha ingurane ku byabo byangijwe miliyoni na 200 ni ibiti bangije bavugaga yuko nyine bazaduha ingurane birangira ingurane batayiduhaye haciye imyaka igera muri 5 bamwe batwadikanije babonye amafaranga ubwo twe ntabwo twayabona amashanyarazi araje anyura hari rya Rwanda noneho ikiciro cya kabiri ejo bundi hatsohotse amafaranga y'abantu babiri gusa mu bantu bageze nko ku 8 kandi nta mafaranga turabona barangije kurandura ariko kuko twese baturanduye icyo cyayi bagiye akarere kagiye gafatamo abaturage bamwe na bamwe babaha amafaranga badutumye ibyangombwa tujya ku murenge ibyangombwa tujyana ku karere
ariko kugeza na nubu nta bufasha turabona cyashigaje umuyoboro mu cyayi kandi kubucishamo ugatubara amafaranga ntibayaduha ariko haraho bagiye bayaha bakomeza bagaragaza ko ibi nta kindi cyavuyemo uretse kuba bari kugirwaho n'ingaruka z'ubukene tubariza ayo mafaranga yacu kuko azi inzara nyine ko yanyishe n'ibyo biti nimwe nashakaga icyo kurya nkigisha n'abana nyine birangira nyine nayo baduhaye ubwo inzara nyine yaraturije njye byaramfashaga nk'ubu navanagamo amushingiro kinkatwikamo n'amakara nkavanamo amafaranga kugeza ubu ngubu byanyishije inzara ngo niyaba n'ibiti byanjye babirakaje bongere ngo kabira cyangwa uko bari babitemye ibyo bigakura ngo kuri zimbogamizi abaturage bagaragaza mu zokare ka Gicumbi zabonima Emmanuel avuga ko abingurane zatinze kugirwaho ari abafite ibyangombwa bituzuye ariko ashimangira ko mu gihe bakwegerwa ubuzi ko bwabafasha nabyo kubibona igisanga nta byangombwa by'ubutaka afite hari igisanga ari byabura mu byangombwa asabwa yena makonte ariko numva mu karere kacu kufatanya na rege ndetse n'ibikorwa remezo dukora ingurane zose zuje bitabwa zirishyurwa ariko nanone abo batuje bitabwa nabyo bigaruka mu nshingano zacu kugira ngo tubafashe rero naho rero aho ngaho rusaki karame mwarimu komojeho twareba igikorwa remezo kigiye cyashiriye none tukareba n'abaturage batarishyurwa kugira ngo bafashwe kuzuza ibisabwa kuba iki kibazo cy'abanyurijwe imiyoboro mu mirima yabo kugeza amaginga y'abatarahabwa ingurane bahamya ko bikomeza gutuma bahera mu ruhirahiro ariho bahera batabaza inzego zose bireba kubafasha ikibazo cyabo kigakemuka Janvier Kamanzi BTN TV mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda.